batari abantu ibi n'umujye muvanze muvanze mutekereza ubwenge bw'isijyana ngo ngwiki dopesta abatipe barya abantu imamu barya abantu inyamakuru zangije ni deno biracyaza humura buri wese atangire yibaze igihe twahereye tumurira abantu abantu bafite buca abantu bafite busheri nta gushidikanya abanyarwanda bavuze ntabwo kera habuze uretse wo kwa Byarimana nahaga abantu bigize babura kuri zino leta n'aba muntu bari mukura ku nkotanyi ngo muhereka kubwire kano kanzu wa tekereze nta mutufi ngo usibye n'inyama z'inka n'inyama z'imsisi n'inyama z'ibindi yego umutusi so umuntu ushakirwa inyama hey bimeze bitunda inyama no kurya inyama koroneri uhindisha iyo niyo nkomoko y'umutusi eh nta mutusi ukunda inyama na mata gusafata ngo imyumbati amateke yego eh usibye n'inyama z'inka n'inyama z'imsisi n'inyama z'ibindi eh umutusi so umuntu ushakirwa inyama eh tekereze inyama no kurya inyama eh muhereka kubwire kano kanzu wa mubwire arakumva bimeze bite mutusi yego arakumva usibye n'inyama z'inka n'inyama z'imsisi n'inyama z'ibindi yego umutusi so umuntu ushakirwa inyama ashakirwa hiki Patrick nagira ngo umenyeshe ko mureka asobanure atarabo kayorifu kandi akaba ataribo muzajya mugumya kwikoreza imivumo buri kimwe cyose gipfuye Patiri koroneri we badye ibishimbo imyumbati amateke yego ibijumba n'ibishimbo nibyarya gusa nta muntu ibinyabishogwe n'ibinyamafufu n'abantu nibo banyiri inyama buri gasasiro ya buri kibi cyose kibaho buri kibi cyose usanga iyo mubuze aho mubijugunya muraza muti aba nibo bagenosideri kuri kiriya gihugu bamaze kumenekamo amaraso angana iki kuvamo 94 ngo igitangaza urasubiza kuzana ibibazo byanyu za kamere yanyu na kavukire yanyu ntabwo ushobora kumbwira abantu babura nk'ukwezi muri gereza hari ureba abantu bapfa buri munsi mu Rwanda buri munsi urwengero buri munsi aho uragira guca umwana yarangara gatoya mwa icyuma kikaba kiramusenya mbega abantu barapfa
Imana iborohereze mwese. Eh mukamara mwe ni maze mu. Barabarya. Ano bwirira kari murore. Yemwe. Kuri satellite. Ni babarya ba. Eh. Muri biri yazose wabonye. Nama foto wabonye bohereza. Hari umutusi wabonye. Hari urimo urya abantu. Hariya. Kuva muri 94 weruhindisha. Niba rero kuva muri 94 mu Rwanda rutakibonekamo amaraso. Mu Rwanda abantu bisha abandi bakabavanamo inyama bakabaca umutwe. Satellite zirabyumva za Ruda. Ibice by'imibiri yabo niba kuva muri 94 mu gihugu cy'u Rwanda ayo mahano y'amaraso y'ubwicanyi akaba atarasiba kumeneka agenga kabuye umunsi y'urutarakara kageze hejuru agasongera ko zyanda kubeshya yumva murarwaye avuga se nimuravuga baravuga abana ababyeyi basigaye bagenda bakajya ku ishuri bakaza n'abana umwana umutse wemeshya ukamuhereza amafaranga uti nyamuneka dore mugiye kujya muri vacance dore amafaranga ibyuma birabasya ibyuma by'u Rwanda bisya abantu benshi cyane ku munsi uri mukubona tekereza sobanura rero niba mukora biriya nubwo kugakaye urakoze cyane nawe nongera no kukubwira ngo imfura iyo bavuga ngo imfura tera iteye ite kandi kiriya gihugu cyanyu kitayoborwa n'interahamwe ijambo imfura murari nuba hutu ntibarishiragamo ko ari imfura ye imfura zari abatutsi kumva imfura zari abatutsi wowe muvuga aya ndongo ariko hari aya muzavuga utabyibugishije ntabwo ushobora kumbwira ukuntu abantu bapfa buri munsi abantu baburi kurengera buri munsi abantu biruka bataka babo buri munsi abantu bashimutwa buri munsi abantu bafatwa na panda gare buri munsi abo ni buyirwa inyereza buri munsi satellite za Ruda ziri kubifata niba batari abantu aba bantu baburira hehe niba tubwire bati muri uno mwaka babuze ababo dore hari ikigo kinini kigako hari ikigo kikami hari ikigo kirusororo hari ikigo cy'ubweramana hari ikigo cyahangana n'abo abantu bagende kureba abantu babo n'ababo ye usibye ubu ngubu yego koronel ninde mutusi wigeze kuba mu gikari cy'umuntu katankaras Coronel we kimwe uzuvuga ibintu tazi namateka yazo nimwe murya abantu ko buri munsi habura abantu benshi cyane baburi wirengero ariko mbwira abahutu babaga mu bikari z'abatutsi bigaragara ye neza ko usibye kubarya munafite n'isoko ugurishamo inyama zabo kuko buri muntu wese utoraguwe atoragurwa inyama nziza hose mu mubiri mwabazi mukavanamo mu Rwanda tekereza hari ubwoko murabutunga urutoki ariko ntimurushoboye hari ubwoko mudashoboye mutazonashobora kuzogeza yese agarutse niba ariko wemeza neza yuko mu Rwanda hari agapande kayobowe n'interahamwe abantu bakaba bakunze kuba muri ako gapande bakunze kubura cyane cyangwa bakicwa aho nakwemera neza ko interahamwe mu Rwanda ari rwo rubyaro rw'abahutu barya abantu koko ngo ibyo uvuga uramuseka uvuga amagambo masa kuko iyo uvuga amagambo masa birumvikana hano turi kumwe n'abanyarwanda bari mu gihugu cy'u Rwanda no mu mahanga hose birakaze ibintu birakaze ntacyo kumva isuku tutangira gusara
Stop it stawe. Women. Birakaze. Uzekera kandi bababwire bati ntabwo twabariye dore ngaba. Igihe kirageze cyuko mu Rwanda rusobanura abacu banyibwa n'ikihe cyuma. Ngo bahari nabandi bose mwese mufite za famiye zigiye zihura zihura ariko se famiye zabo baburira irengero bagapfa yego ariko niba mu Rwanda mwemera neza ko izo nterahamwe izo mburagasani izo epudereri abo bahutu abo bagenosideri u Rwanda baruherukamo muri 94 kandi abantu babura ku munsi abicwa abamuri burengero abatoraguye bishwe bakebwe bacinjwe nk'inyamaswa ibice by'imbiri yabyo nabihari hari mu gihugu cy'ubundi inkotanyi ni conclusion nuko inkotanyi muri kino gihugu abantu babura buri munsi zirabarya go batabikwa nabahe ko bakize icyo mwababitse barwigara mukababika n'abandi mukababika bahe batagaragara batagira aho bavuka batabikwa birwa bakubagurwa bicwa badahambwa baratwikwa se bahuri rwirengero se Barajana. None uyo misi yose birwa bapfumusi. Namwe mubahisha. Ibyo muvuga n'ibyo bitoya. Tekereza. Ntabo baraza ngo naka yabuze. Naka yabuze. Naka yabuze. Naka yabuze. Mu Rwanda. Kubera ingaruka? Kubera iki? Musobanure. Bahe batagaragara batagira aho bavuka. Batabikwa. Birwa bakubagurwa bicwa. Yee, urabyemeye? Eh, muko mwamenye ni maze mukubitwa nyine. Abantu babwirira kari murore. Eh. Agenga kabuje musa imusi rutarakara kageze jura gasongere ko zyanda kubesha. Badahambwa. Baratwikwa se. Baburi rwirengero se. Banyirabo nabo ndi bababike. Abo banyirabo nabo. Iba batinye kubabika. Yego. Irana bagenzi babo bari mu mahanga. Barumiwe ngababike niso ni mugira sezo kubivuga uregari uregera uvuga ibyo byo kubikumunza ari byo mutinya acana maneno yenu baba huze batatanye koroneli bari tinyira kubazaga mba muzumurabaye yavuga se nyumuravuga mwe muvuga ya ndongo ari ko hari aya muzavuga utadibigishe eh Baba mibyemo umusiri w'ubwoba Pista aba tipe barya abantu impamvu barya abantu buri wese atangire yibaze igihe gute mukurikirana makuru y'abarundi abarundi gute ibinyamakuru mu gihugu bakagira ibinyamakuru hanze y'igihugu bitangaza inkuru zose yego birazatahuka cyoyoberwa makuru zifite n'abanywanyi bazo hariya mu babivuga bayavuga mukagira ibindi biragiyo bitagira umubare byuzuye hariya izo biradiyo bibaho bitaza bibika abantu social media ahereye tumurira abantu abantu bafite bucya abantu bafite busheri nta gushidikanya abanyarwanda bavuze nizahehe banyirazo buzuye hariya ye gukira hahoze leta yo kwa Byarimana n'ahaga abantu bigize babura kuri zino leta nk'aba bundi bari mukura ku nkotanyi tekereza mwabyemeza uraseka mu bikomeye mukuri perereza urasanga bacuruza inyama inyama ko byangije ni deno biracyaza humura kuri abantu bashobora kuba barya imbwa batari abantu arinda tegane bindi zengi iki kinyenzo kanoka ibintu mujye mubanza mubanze mutekereza ubwenge bw'isi cyane
Urubyiruko rubura buri munsi bajya hehe? Tekereza. Ibyuma bimwe bikora inyama bigasya byangiza bigakira mu bikopo byangiza bikohereza Buraya. Abikunda abantu mu Rwanda babura ni benshi, bagomba kudusobanurira ahantu bajya. Tekereza. Ntabwo ushobora kumbwira abantu babura mu kwezi muri gereza hari ureba. Hehe. Abantu bapfa buri munsi. Hehe. Imbwa batarya abantu. Ibintu mujye muvanze mutekereza ubwenge bwinshi cyane. Hehe.